Johanna arimye yerekwa yabonye igitabo kinini cyane ararira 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 Johanna kuko habuze uwo gucungura umuntu ararira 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 Johanna kuko habuze uwo gucungura umuntu maze Yesu intare y'umuryango wa Yuda abarahagurutse yendi bimenyetso arakibumbura bivuze ngari yemeje kuzagucungura umuntu maze Yesu intare y'umuryango wa Yuda abarahagurutse yendi bimenyetso arakibumbura bivuze ngari yemeje kuzagucungura umuntu Yesu mureba hagati y'ibisambo Yesu mureba wambitse urubindo nta cyaha afite nta kimwe kimuhama nuko yiyemeje kuzagucungura umuntu Yesu mureba hagati y'ibisambo Yesu mureba wambitswe ikamba rya mawa nta cyaha afite nta kimwe kimuhama nuko yiyemeje kuzagucungura umuntu burya uwituri neza uwo yayigiriye abagira imana abo yagaburiye bakarya bagahaga abo yakijije ubumuga maze bakareba nibo babaye aba mbere bati nabambwe nabambwe iyo kwa Pilato ati tubamburire Baraba kiriya gisambo utubambire uriya wiyita umwami iyo kwa Pilato ati tubamburire Baraba kiriya gisambo utubambire uriya wiyita umwami Yesu mureba hagati y'ibisambo Yesu mureba bambitse amahwa nta cyaha afite nta kimwe kimuhama nuko yiyemeje kuzagucungura umuntu nta cyaha afite nta kimwe kimuhama nuko yiyemeje kuzagucungura umuntu yatewe icumu mu rubavu yakubiswe inkoni nyinshi yambitswe ikamba rya mawa kugira ngo ancungure mwami Yesu warakoze kuzampa isi kuncungura mwami Yesu warakoze kuzampa isi kuncungura imirimo wakoreye Gorogota ntuhimbazwe imirimo wakoreye Gorogota ntuhimbazwe.